Imana yararebye isanga hari uburyo ikwiye kubana natwe kandi ikagirana ikiganiro natwe gihoraho. Ishima ko bazayisenga nayo iri mu ijuru izabumva nibayisengera mu kuri no mu mwuka. Amen. Imaze kugena ubwo buryo bwo kuganira natwe, iranirahirira avuga ngo abantu barahinduka. Isi tubamo, inzira tunyuramo, aho tunyuzwa n'iminsi n'amateka, hajya hadutera kwibaza kenshi niba koko turimo kumvirwa uko bikwiriye. Ariko reka mbamenere ibanga. Zaburi nshya. Haleluya. Yesu ashimwe. Nshimye Imana kubw'uyu mwanya mbonye. Nitwa Nkuranga Theogene, nk'uko n'ubundi byari byigeze kuvugwa, ndi umukristo muri iri torero. Uyu munsi nagiriwe umugisha wo gutunga inkoni yo kuba ari jyewe umugabura w'iby'Imana, kandi nshimye Imana kubyaryo. Hari impamvu ikomeye ituma nshima, nuko ibi ngibi tutabiheshwa n'amashuri, ntitubiheshwe no kumenya kuvuga ngo tumenye icyoza mu Kinyarwanda, ahubwo ineza y'Imana niyo iduha ububasha bwo kuvuga ibyayo. Imana ihabwe icyubahiro. Kubera ko abize bose ntibahagarara ahangaha, n'abafite amashuri menshi ntabwo bagira amahirwe yo kumenya iby'Imana. Ariko twebwe aho dukomoka iriya, aho utekereje iwanyu ikagutoranya ikakugira umugabura w'ibyaye, Imana ihabwe icyubahiro. Nshimye Imana rero kubw'uyu mwanya w'umugisha mbonye wo kugira ngo mvugire imbere y'iteraniro ryayo. Kandi nongera gushima Imana ko muri iyi minsi nongeye kwiga bikomeye iri jambo Imana yivugiye, ko iyambika uburabyo ikagaburira inyoni zidahinga izamenya uko yita kubayo. Haleluya. Icyo ngicyo nagira ngo nongere nshimangire, mpereye kukubwira ngo nawe subira inyuma gatoya, utekereze gusa iyi minsi itambutse, urebe uko yagutunze. Haleluya. Hari ibyo uteranya ntibihure mu mibare, hari ibyo uteranya ntibihure mu mibare, ugasanga wari umuyede, sibyo? Ukazinduka ukajya kuri chantier bakagukubita 4500 ukabitahana ukagaburira umugore n'abana, siko biri se? Hanyuma buracya barakubwira ngo hama mu rugo, uhama mu rugo ishantier itimukiye mu gikari wawe. Ibyo ndimo kuvuga murimo murabyumva neza? Murumva mushyikira? Abamaze kugeraho ni ngaho namwe nimuvuge ngo haleluya. Haleluya. Ikabireba ikabitunganya ikakubwira ngo ndi Imana. Haleluya. Ubwo inyoni zidahinga nzigaburira zikandamisha indirimbo zayo, sinture mu mitima yazo, wowe uwo ntuye mu mutima wawe ntabwo uzigera usonzana ijambo ryanjye. Mana ishimwe. Ndongera gushima Imana bwa kabiri ko igihe cyayo gihora ari cyo gihe cyiza. Haleluya. Wenda turaza kubiganira bihagije, ariko iyi minsi jyewe yaranyigishije, nza kumenya gutandukanya igihe cy'abantu n'ibyo twibwira nk'abantu n'igihe cy'Imana. Nza kumenya ko burya Imana ifite igihe kandi cyiza. Haleluya. Nza gusanga nabwira umutima wanjye ngo umutima wanjye w'impagararamo, kuko umbereye umutware afite igihe cye. Nicyo ntarabona. Haleluya. Nicyo ntarabonesha amaso nyiribisi aracyifitiye. Haleluya. Ibyo nabyo nishimwe, numvaga ntabura gutambutsa. Hanyuma nuko damasena atarahanga mbandi sobanuye kurushaho. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ngufitiye muri iki gitondo numva Imana yampaye ni ijambo ry'ihumure. Haleluya. Ni ijambo ry'ihumure rikubwira ngo tekana, Uwiteka aracyita kugusenga kwabe. Haleluya. Humura wicike intege, Uwiteka Imana we ntiyahindutse, aracyita kugusenga kwabe. Haleluya. Nimufashe mufate mu mutwe ko ngako konyine, nushaka bari kutahana. Burya Uwiteka nyirijuru n'isi umugenga w'ibihe byose ntabwo we yahindutse, aracyita kugusenga kwabe. Imana ishimwe. Niryo jambo rigufi gusa tugiye kuganira. Turasoma dufatanyije Zaburi 102 umurongo wa 18. Zaburi 102 umurongo wa 18 haranditse ngo, nimwihute muhagere numve impapuro zitakivuga. Zaburi 102 umurongo wa 18 haranditse ngo, yitaye kugusenga kw'abatagira shinge na rugero, adasuzuguye gusenga kwabo. Haleluya.
reka nongere ndisubiremo ngo Uwiteka yitaye ku gusenga kw'abatagira shinge na rugero adasuzuguye gusenga. Haleluya, amen. Reka nongereho ijambo rimwe riri muri Samweli wa mbere, igitabo cya mbere cya Samweli. Ndasoma n'umurongo wa 11 n'uwa 12 gusa. Samweli wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 11 n'uwa 12. Haranditse ngo ahiga umuhigo aravuga ati, nyagasani nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka, ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu. Nzamutura Uwiteka awe iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha ntikizamugera ku mutwe. Nuko akomeza gusenga atyo imbere y'Uwiteka. Agace gakurikiyeho kakongeraho ngo Eli yitegereza umunwa we. Nababwiye ngo mu mutima wanjye numvisemo ko nkwiye guhumuriza abantu b'Imana ngo nimuhumure Uwiteka, aracyumva gusenga kwawe. Haleluya, nimuhumure Uwiteka, aracyumva gusenga kwawe. Reka duhere ku gushima Imana ko yaduhaye uburyo bwo kuvugana nayo. Amen. Ubwo si ubundi ni mu isengesho, ntimubizi se? Imana yararebye isanga hari uburyo ikwiye kubana natwe, kandi ikagirana ikiganiro natwe gihoraho. Ishima ko bazayisenga nayo iri mu ijuru izabumva nibayisengera mu kuri no mu mwuka. Amen. Imaze kugena ubwo buryo bwo kuganira natwe, iranirahirira avuga ngo abantu barahinduka, ariko njyewe Uwiteka ntabwo nzigera nirengegeza gusenga k'uwanjye. Amen. Ntabwo njyewe Uwiteka nzigera nirengegeza gusenga k'uwanjye. Bazataka nanjye mbumve. Haleluya. Bazataka nanjye mbumve. Isi tubamo, inzira tunyuramo, aho tunyuzwa n'iminsi n'amateka, hajya hadutera kwibaza kenshi niba koko turimo kumvirwa uko bikwiriye. Ariko reka mbamenere ibanga, Uwiteka we ntahinduka, aba yatwumvise. Haleluya. Kandi tumusenze mu kuri n'umwuka, tugasenga uko Imana ishaka, turumvirwa. Iri jambo reka mpere kuri iri ngiri ryo mu gitabo cya mbere cya Samweli, igice cya mbere, ni inkuru twese tuzi, kugira ngo mpere kuri urwo rugero rw'umubyeyi Hana. Wari umugore w'umugabo witwa Elukana, ariko akaba afite abagore babiri, akagira n'undi witwa Penina, ariko Hana akagira ikigeragezo cyo kutabyara. Jambo ry'Imana rikatwereka ko Imana ariyo yari yarafunze inda y'ibyara. Abaho ngaho atabyara, ariko mukeba warabyara, ndetse ntiyanabyara gusa, akajya namwishongoraho. Bibiliya ikatubwira ngo Hana babazwa cyane nuko kwishongora kwa Penina. Erukana akagira umuco mwiza wo kugira ngo abagore be n'abana be, yewe n'utabafite, ajya bajyana gutamba ibitambo ishiro ahari igicaniro cy'Uwiteka, akabagenera amaturo bose. Ndetse Bibiliya ikatubwira ngo Hana kuko yamukundaga cyane akamugenera amaturo abiri kugira ngo amureme agatima. Njye burya nicyo mbisomamo, akavuga ati, kuko wari ingumba muhaye kimwe na Penina, kandi Penina hatwaye n'abana be, umenya yababara. Reka ngerageze, murumva ko ntako Erukana atari yaragize ngo yite ku mugore wanagerageze kumumara umubabaro. Ariko ibyo ngibyo ntago byamaze umubabaro wa Hana. Abantu bagerageza, yewe twanababura, ariko dufite Imana ibasha kumara umubabaro. Haleluya. Abantu badukunda, akaza yareba ukubabaye akavuga ati, yo iyo mbishobora mba nkwakiriye. Niya bishobora koko, ariko ntabishoboye, ariko twizeye ishobora byose. Haleluya. Ubu ngubu umugabo wa Hana, iyo umuntu aza kumubwira ati, reka nguhe amahirwe yo kugira icyo ukora na Hana nezerwe, yari guhitamo umwana, ariko ntiyari abishoboye. Bibiliya itwereka ko bagiye bajya gutamba kenshi, ariko ngo umunsi umwe Hana aramwibeta, bagiye ishiro, aragenda ajya imbere y'Imana arasenga. Haleluya, haleluya.
arasenga suka umubabaro w'imbere y'Imana, yewe umutambyi ntiyahita mubona Eli, kuko Bibiliya iratubwira ngo yaje kumubona nyuma ijwi ritagisohoka, hanyuma aranamubwira ati ariko wa mugore we uzareka gusinda kwawe ryari, ubu ngubu izi saha mu nzu y'Imana? Undi ati ntabwo nasinze, ariko umubabaro w'umutima wanjye niwo nsutse imbere y'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Umutambyi aramubwira ati noneho nawe genda Uwiteka kumvire, aho hava isezerano Imana imuha Samweli. Haleluya. Icyo yifuje, icyo umugabo we yamwifurije ntashobore, icyo yabanye igihe kirekire, icyamuriye kikamubabaza, isaha y'Imana igeze Samweli araboneka. Haleluya. Aboneka yarahize umuhigo ukomeye kandi abifura arawuhigura. Niyo magambo twasomye. Yabwiye Imana ati nunyumvira, ntiwirengagize akababaro k'umutima wanjye nasutse imbere yawe, ukamumpa umwana w'umuhungu, nanjye nzamutanga mu nzu y'Imana. Haleluya. Iyo dusomye neza Bibiliya dusanga Samweli yaravutse akitwa utanzwe n'Imana, kuko yayimusabye, hanyuma nawe amutanga mu rusengero, aba mu nzu y'Imana iteka ryose, aza kubana n'uyu mutambyi Eli. Haleluya. Ibyo biratwigisha iki mu buryo butoye? Ni iki ngiki kimwe gusa, ibidashobokeye abantu, ibyo abantu badashoboye, ariko bituremereye, isaha y'Imana nigera. Haleluya. Isaha y'Imana nigera, tuzabibona. Amen. Imana ishimwe cyane. Bibiliya yafata n'ingero nyinshi. Twasomye ngo yita ku gusenga kw'abatagira shinge, ntiyirengagize gusenga kwabo. Ibyo ntago bivuze ko abakomeye bitita ku gusenga kwabo, kuko dufite ingero nyinshi muri Bibiliya zaha abami bayisenze ikabumvira. Haleluya. Salomo amaze kunzuza urusengero rw'Imana, yarapfukamye arayibwira ati Uwiteka ndashaka kugutumira ngo hakubere ubuturo, nawe aravuga ati kuko nanezerewe ahangaha. Haleluya. N'umunyamahanga uzaherekera, nawe nzamwumva ndi mu ijuru ryera. Haleluya. Ntiyari umwami se? Uwiteka yigaragarije abatambyi, twabisoma mu ijambo ry'Imana, tubona mu rugero rworoshye cyane rwa Zakariya se wa Yohani Batista. Yari umutambyi, yewe Bibiliya ikanatubwira ngo n'umugore wa Elizabeti nawe yakomokaga mu muryango w'abatambyi w'Abalewi. Abo bombi Bibiliya ikabashima ko bari abakiranutsi, bari inyangamugayo kandi bagendanaga n'Imana, ariko ikatugaragariza kuko ibyo byose bitari byarakuyeho ko bari bafite ikibazo nabo cyo kuba nta mwana bari bafite, kandi bageze mu gihe cy'uzabukuru. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikatwereka ko umunsi umwe igihe cya Zakariya kigeze cyo kujya gutamba, ngo nuko agiye gutamba marayika aramugenderera amuha isezerano, nawe biramutangaza. Bimutangaje aramubwira ati kubera ko mbona ugishidikanya urabucecetse kugeza bibaye. Haleluya. Imana imuha Yohana Batista. Ijambo ry'Imana ritwereka ko mubaremwe bose uya nta wundi wagendeye imbere n'Imana nka Yohana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Turumva ko yumva abami, ikumva abatambyi, ariko ntabwo igarukira aho ngaho. Yumva n'abatagira shinge. Haleluya. Yumva n'abatagira shinge. Ntabwo nzi niba twari twumva neza icyo Kinyarwanda. Mujya mutekereza umuntu utagira shinge na rugero icyo biba bivuze? Abarundi bajya bita ngo ni bantaho nikora. Abanyarwanda bajya kubihuhura bakavuga ngo ntibaba bagira n'inzara zo kugira gute? Ibyo mujya mubyumva mu Kinyarwanda? Ngo umuntu ntagira n'inzara zo, ariko abo ngabo n'ab'Imana. Haleluya. Imana irabumva. Ndashaka kuguhumuriza mwene data ngo witerwe ubwoba n'ibihe urimo, ntuterwe ubwoba bye kukuremereza umutima ukaba shitani we kugutera ngo ukoshye, ngo ukubwire ngo igihe kirakurenze, imbaraga zashize, noneho bigeze habi cyane, yewe gusenga ugiye kubireka, wirwaneho nk'abandi barakubeshya. Uwirwanyeho yaratsinzwe, ariko warwaniriwe n'Imana yaratsinze. Imana ihabwe icyubahiro. Uwirwanyeho yaratsinzwe, kuko imbaraga z'umuntu zigiraho zigarukira, ariko uwarwanye nanye n'Imana akarwanirirwa nayo. Haleluya. Uwo nguwo yabonye intsinzi iteka ryose. Ijambo ry'Imana ritwigisha ikindi kintu gikomeye, nicyo natahereyeho mvuga ko naje gusobanukirwa uburyo igihe cy'Imana ari cyiza. Reka mbibwirire ikintu kimwe.
iyo Aburahamu ashaka nyuma y'amezi 12 akagira umwana nta mateka bafite biba bisa na Nkuranga wabyaye biba bisa na mushumba wabyaye si byose murimo muranyumva neza iyo Aburahamu ashaka agashaka Sara hanyuma nyuma y'amezi 9 bagahabwa umwana amateka ntabwo abahamye ariko kuko yahawe umwana igihe cyo kubyara kubwo imibare y'abantu kitakiriho twese tubibona mu rugero rw'igitangaza haleluya ibyo bitwigisha iki bitwigisha ku gihe cy'Imana n'igihe cy'abantu ari ibintu bitandukanye abahanga mu by'iyobokamana bavuga ko igihe cy'abantu bakita chronos tubarira ku matariki hanyuma tukanakigena tukavuga ngo yagize imyaka 45 abatangiye kugana ku yari umugore kutongera kutazabyara nimo muranyumva neza tukavuga ngo iyo bigeze mu kwezi kwa 9 no kwa 10 imvura zira iragwa abantu bagatangira gutegura kugira gute nimo muranyumva neza se tukavuga ngo iyo bigeze mu mpeshi ubwatsi burabura ubw'aborozi bagatangira bakaba bariza uburyo bagenera inka n'amatungo yabo uko azatungwa nayo nuko azabona uko nuko bara kw'abantu hanyuma hari igihe cyitwa igihe cy'Imana abahanga muri teoloji bita kairos icyo gihe cy'Imana gitandukana n'icy'abantu aho imvura itari Imana igukubita igitare hakaboneka haleluya siyanse yose yavugaga ngo hani mu butayu nuhaca utariteganyirije uzagwa umwuma ariko Imana ikavuga ngo ya haleluya aho abantu batarimo kubona amazi njyewe mpafite igitare kirimo yaba twabyumvaga neza abantu bakavuga ngo oya ubigihe cyarageze niyakire ko yabaye ingumba ya burundu Uwiteka akavuga ngo ya isaha yanjye ntabwira haleluya muri icyo gihe cy'abukecuru njyewe ndaguha umwana kuko bivuzwe n'Imana akabyara nta muganga wari guhagarara ngo agira ate Munima murumva ko n'icyo gihe cy'Imana n'icyo abantu gitandukanye. Haleluya. Noneho rero dufite ibyago byo kuba mu buzima bw'igihe cy'abantu, akaba ari cyo duhanga amaso tukibagiza ko nyiri ibihe ari kumwe natwe. Ariyo mpamvu abantu bacika intege ukaza gusanga uwasengaga yatangiye gutentebuka, wakoraga imirimo yatangiye kuvuga ngo ariko igihe nakoreye, igihe nakoreye, igihe nakoreye, wakoze urinde se kutiremye. Warobanuwe nande se ko ariyo yagushyize mu murimo. Warushaga icyo abandi se ko ari wowe yatoranyije. Ibyo mvuze muranyumva neza ariko reka nkumenera ibanga n'uyi nambaho haleluya ntabwo uzakorwa kubera ko n'uyu munsi ndaguhumurije iracyumva gusenga kw'aba Imana ishimwe cyane haleluya haleluya Imana ni nziza cyane nimwongere murebesha amaso yanyu mutangire mutekereza uburyo igihe cy'Imana n'icy'abantu gitandukanye reka mbabwire ikintu nize umwaka ushize mu kwezi kwa 11/2019 iwacu ku kazi umukozi umwe nayo buraga yarasezeye amaze gusezera hakaba hari umwana w'umusore nakundaga nari narakoresheje ariko kontra irarangira ariko irangira yarakoze neza murimo muranyumva ndibwira mu mutima wanjye ariko disuzi ko wa mwana muboneye akazi murimo murabyumva ariko yari yaragiye abona akazi ahandi mu bo twakoranaga hadakomeye nkatwe kuko ubwo urumva yaragiye gukorera abo twagenzuraga kandi nawe yakoranaga natwe tubagenzura murimo muranyumva neza urumva ku rwego yari yagiyeho rwendaga kuba hasi ajyayo arakora kuko nta kandi yari afite ariko nanjye kuko namukundaga nuko yakoraga kandi nkabona ari umuhanga maze kubona uwo mugenzi wanjye agiye mu Busuwisi ndamuhamagara ndamubwira nti sha maze na usaba uyu mwanya ugende wige ibi nibi ndabizura umuhanga uzaza ukora ikizamini uzagira ute uzagitsinda ndetse mvugana n'abayobozi bacu bose uretse umuyobozi umwe umukuru cyane w'umunyamerika utuyobora abandi bose bagenzi banje ndababwira rero nabwiye kanaka ngo nawe azakore buri wese muri bakavuga ati yo kanaka garutse rwose byatubera byiza murimo muranyumva neza batanga kandidatire zabo bamaze kuzitanga dushyira wa muyobozi mukuru wa wundi ntavugishije mushyira amazina y'abantu na wa wundi arimo ngo ndabivugisha ukuri murumva ko ntari kumukura amari gihe wamubwiye ngo naza asaba ko kazi
umuyobozi wanjye arambwira atari ko nawe koko ubugiye gufata aba bantu twafasha guhe muhungu yagiye yakababera umumaro wongera umubambura umuzani wacu kubera kwikunda ntubona ko bari abantu ribo bubashenye murimo muranyumva ko ambwira ati wa muntu ntumuzana kandi ari njye wamuhamagaye murimo muranyumva neza umutima numva birangoye ariko kuko umuyobozi ambwiye atyo nta kindi nagombaga gukora abakoranaga nabo dukorana bose tubakuramo bari nk'abane kuko bashakaga akazi keza kurutaho tumaze kubakuramo dukoresha abandi kizami ni umwe muri baratsinda birarangira bimaze kurangira wa muhungu yari yarashatse ari umusohokiri muto ariko yarashatse arampamagara arambwira ati je naragukunze kandi wambereye inyangamugayo ariko nkoreye ikintu kirankomeretse murimo muranyumva neza wankoreye ikintu kirankomeretse sinari nakubwiye kuri ya mwanya ngushaka ni wowe ubwawe wampamagaye ni wewe muyobozi ushinzwe ni wewe wayoboye ikipe y'ibizamini byakunaniye bite munteza amatwi byakunaniye bite igisubizo nari ngifite icyo gihe nari nkirya indimi nkagerageza kumubwira rero gihana yitwa gihana nti rero gihana ihangane buriya isaha y'imana n'isaha z'abantu biratandukanye buri imana ntiyashimye ko kabakawa toya mbabarira umbwire kuki utampaye amahirwe ngo nanirwe n'ubwenge bwanjye niba ari Imana itabishakaga murumva ikibazo cy'itari gifite ishingiro kuko twamakuyemo batanakoze ikizamini kuki utampaye ayo mahirwe jyewe ngo nanirwe n'ubwenge bwanjye ubu ngubu iyo mbara natsinzwe mba nkuvugisha basize uyubire ko kampa amanota makeye ariko nkazabona ko wampaye ko natsinzwe utamburijemo ko nari nujuje ibisabwa kuki mutantoranyije Pisha n'umuyobozi rwose yasanze atari byiza ko dusenya abantu dukorana ati ibyo ngibyo ni ibiki nanze guhembwa kuko iwanyu bahembwa urumva abi wacu babarusha umushahara murimo muranyumva neza ubu ngubu rero mugiye kutwicira pfiri yango tugende tugoke namwe muhembwe menshi urumva ko yarababaye ariko ndashaka kubabwira uko naje kwiga ikintu gikomeye muri ibi bintu mugenzi wanjye twaraganiriye ndamwihanganisha ariko birumvikana ko namabura kindi aratuza akomeza akazi byari mu kwa 2019 mu kwa gatatu korona biteyemo urimo muranyumva neza korona iteyemo abayobozi batangira kuvuga bati hari abakozi tugomba kugabanya akazi ntikakiri kenshi abantu ntibanahura abantu ntibana babandi bose twari twashyizemo bagira gute barabicaza ariko babandi dukorana nabo ntibagira numwe bagira bate abandi bicara mu kwa gatatu gihana arakora kwa kane baricara bategereje ngo bazahamagarwa kwa kane gihana arakora kwa gatanu baricara bategereje ngo bazahamagarwa kwa gatanu gihana arakora kwa gatandatu baricara bategereje ngo bazahamagarwa kwa gatandatu gihana arakora kwa karindwi baricara bategereje ngo bazahamagarwa noneho hafatwa imwanzuro ngo amezi atandatu yashize ni mureke tubasezerere munteza amatwi bamaze gufata umwanzuro ngo nimureke tubasezerere abonye wasigaye aranyandikira arambwira ati mwene da ubu nibwo menye burya ku Imana igira umugambi urenze imitekerereze y'abantu haleluya murumva amezi byaciyemo n'inzira byaciyemo byari bitugoye twese nanjye nta gisobanuro nari mfite ari kwitureberera vuga ngo amen itureberera iravuga ngo gihana si muhaye uyu mugati wa kanya gato yirukiraga kuko utarenza amezi atatu ahubwo jyewe muhaye ikirambye kuko ubu ngubu bafite konti arigeza 2024 kandi abandi baricaye sinzi ibyo ndimo kuvuga niba murimo kunyumva neza nibwo nongeye kwicara ndatekereza ngo yewe uwiteka we iyaba twakwizera guko bikwiriye haleluya iyaba twakwizera guko Imana idufashe kandi tugirire neza twaganiriye ngo nimuhumure aracyumva gusenga kwabe haleluya kandi aracyagusubiza reka nze mbabwire ibintu bibiri twese tuzi inkomyi z'amasengesho ibyo ngibyo nta muntu ukwiye kuba kibyigishwa turabizi ko bibiri ivuga ko gusenga k'umunyabyaha hari ikizira mu maso y'Uwiteka byose twese ntitubizi turabizi ko gusenga udasengiye mu bushake bw'Imana ubutigiye byose twese ntitubizi ariko reka mbabwire ibindi bintu bibiri nashatse kubabwira uyu munsi bibi inkomyi z'amasengesho kubera ko igihe dusigaranye uko nkireba
hanyuma tugane ku musozo. Icya mbere turagisoma mu migani igice cya 21 umurongo wa 13. Imigani 21 umurongo wa 13. Haranditse ngo uwica amatwi ngo atumva gutaka k'umukene ngo nawe azataka kandi ntazumvirwa. Reka nongere mbisubiremo. Uwica amatwi, imigani 21 umurongo wa 13. Uwica amatwi ngo atumva gutaka k'umukene nawe azataka kandi ntazumvwa. Reka nongere mbisubiremo bwa gatatu. Uwica amatwi ngo atumva gutaka k'umukene nawe azataka kandi ntazumvwa. Reka twongereho imigani 28 umurongo wa 9. Imigani 28 umurongo wa 9. Haranditse ngo uwiziba amatwi ngo atumva amategeko, gusenga kwe nako ni ikizira. Reka nongere mbisubiremo. Uwiziba amatwi ngo atumva amategeko, gusenga kwe nako ni Imana itugirire neza. Hirya ya za nkomyi wigishijwe ukamenya ko dukwiye kwikiranura n'Imana, kuko gusenga k'umukiranutsi ariko kugira umumaro nabwo yasenganye. Mukamenya yuko dukwiye gusenga twubaha Imana, kuko tuzi ko kumvira biruta. Kubera ko Imana yibwiriye Abisiraheli ikoresheje Yesaya ngo nuko namwe nimwumvira muzarya ibyiza byo, ngo ariko nimutumvira namwe inkotiza. Kubera ko wigishijwe ko gusenga gukwiye kuba dusengera mu kuri no mu mwuka, ukabona kumvirwa n'Imana. Reka mbamenere ibanga. Mwari muzi ko burya imirimo yacu dukora ishobora kuba umuyobora w'amasengesho cyangwa inkomyi y'amasengesho. Bibiliya iratubwiye ngo nutakirwa n'utishoboye ukica amatwi, uzamenye kubwiye Imana ngo nayo izica amatwi ku munsi wo gutaka kwawe. Wicare ubitekerezeho. Uwica amatwi ngo atumva gutaka k'umukene nawe azataka ntagira ate. Hanyuma Bibiliya natubwiye ngo uwica amatwi ye ngo atumva icyo umuyoboye amubwiye, niyo mategeko yavuzwe ntabwo ari yayandi yo muri Bibiliya. Uwica amatwi ngo atumva icyo umuyoboye amubwiye ngo namenye ko nawe gusenga ko ari ikizira imbere. Imana idufashe kandi tugirire neza. Haleluya. Hanyuma kuko nshigaje umunota umwe gusa, reka mvuge nanone ku bindi bintu bitatu bijya bifasha ko amasengesho yacu asubizwa. Icya mbere ni ugusenga no kwizera. Haleluya. Haleluya. Icya mbere ni ugusenga niki? Icyo ngicyo nicyo cya mbere. Icya kabiri ni ugusenga ukiranuka. Kuko gusenga k'umukiranutsi ariko kugira. Haleluya. Icya gatatu ni ugukomeza, ni ugutegereza Imana. Kuko reka mbamenere ibanga. Tujya dukunda kubiririmba tukavuga ngo Imana iravuga ngo ndabikoze simbikoze cyangwa ategereza. Siko tujya tuvuga se ngo ibisubizo by'amasengesho ni bingahe? Ni bitatu. Ni ndagikoze, ni singikoze, ni tegereza. Ariko reka mbamenere ibanga. Ijambo ry'Imana uyu munsi wa none n'umwuka w'Imana usura bayo uragaragaza ko gutegereza mu bantu b'Imana kubaye guki. Ibyo bikabatera gutekereza ko hirya yo gukorera yo gutegereza Imana kugira ngo ukemure ibyabo bakwiye gushyira agakeregeshwa kabo. Ariko reka mbamenere ibanga. Iracyari yayindi. Haleluya. Iracyari yayindi. Iyumvise Sara iyahaye hano umwana, iyatabaye abami bakomeye ikabakiza amaboko y'abanyamahanga, iyica Isiri ikababwira ngo nubwo mwaryaga amahurunguru y'imbeba ndetse mukaba mwatangiye kurya abana banyu, ejo amasaha nk'aya ngaya Seyiri izabigura make cyane, yarangiza ikabikora amateka akandikwa, yamaze kubaka izina. Haleluya. Ntabwo ari wowe cyangwa jyewe ugiye kwigiraho guhinduka, kuko muri yo ntigira guhinduka, nta n'igicucu cyo guhinduka kibamo. Amen. Ahubwo kuri twebwe nawe niho ukwiye kurebera impamvu yo kuba uyu munsi wa none utangiye gutentebuka. Ariko nimureke duhaguruke tuyibwire ngo Uwiteka dusubizemo imbaraga tugutegereze, kuko bikwiye ko tukwiringira. Reka tugane kuri iryo sengesho. Turayoborwa n'umushumba w'itorero ry'akarere adufashe. Abumva bifuza gusenga Imana kugira ngo bongerere imbaraga babashe kuyitegereza mu gihe barindira igisubizo cyabo bahaguruke, umushumba adufashe gusenga Imana.
Uwiteka Imana nyiringabo. Tubonye yuko nubundi muri wowe nta numwe waje muri rusengero uzigirizaho nkana. Kuko hereye mu itangiriro ryo kurema ibintu ndetse no kurema abantu uri Imana idahemuka. Uri Imana idatetereza abawe. Ijambo ryawe ntawe rizasiga mu nzira. Niryo riheka bera. Rigaheka bakunzi bawe. Turagushimiye kubwa mwene data kubwa ijambo tumaze kumva rihumuriza abagenzi kandi risubize mu ibyiringiro abagaragu bawe bose bari ahangaha kucyo bakennye n'icyo bagushakaho bagire kwihangana kandi bategerereza ijambo ryawe muri wowe kuko bazi neza ko nta yindi mana iri hejuru ishobora kwa yakumva mbizi neza ko amatwi yawe yabangira gusenga kwa bera kandi bizwi neza ko amaso yawe utajya uyashyira ku misozi cyangwa ku nyanja ahubwo ubugingo bwose bugutakambira kandi bugusengura bwumva. Tusabye abantu bose baguhagaze imbere. Nyiringabo Imana, uhora bahanze ha maso. Nyiringabo Imana, uhere ku itangiriro ry'umwaka. Uzajya urinda ugeza ku iherezo ry'umwaka. Uri Imana yacu bwite. Kandi kuko dutuye no muri iki gihugu, ukiduheremo umugisha. Ukirindiremo abagaragu bawe. Iherezo ryiza ni ryo mbasabiye kuruta igihe bizereye. Mu izina rya Yesu, niho tubisabye twizeye. Amen. Mani wahumisha. Ni Yesu fitu rufunguzo rw'ibizaba rw'ibizaba ibyo nibyo bihora bineze Esa na wundi wo kurundindira keretsewe haleluya keretsewe nabwo namenye migambiye kimwe cyo onzi kimwe cyo nzi ukwa nkundo budasiba nzi ukwa mbe rubuhungiro nkiri mwisi nkiri mwisi Haleluya nyiri mwisi Ndagira ngo dushimire Imana yumva amasengesho Kandi twayisenga ikatwumva twayisaba ikaduha nubwo itaduha ibyo wewe utekereza ariko Imana izi gutoranya ibyatugirira umumaro Imana nihimbazwe Haleluya Hari abantu rero benshi bari bazi ko babayeho kubera gukora cyane no kuba abantu b'abahanga no kuba niki ariko guma mu rugo yigishije abantu benshi hari umuntu wari ufite amafaranga kuri banki atarabihuza na Mobile Money yitwa n'inzara abura uburyo ajya kuzana amafaranga biba ngombwa ko ajya kwikopesha byamuhaye urugero ko ashobora burya ushobora Imana ishobora gufunga cyangwa se ibintu bishobora guhinduka ukaba umukene kandi wari utunze ariko ndashimira Imana ko Imana ari umuhanga tuyihereza icyubahiro twese tuvuge ngo amen dusenge isengesho rivuga rite tugiye gushimira Imana ko yumvise amasengesho yacu kandi ikadutoranyirizamo ibintu byiza nubwo waba utarariye nkuko ushaka ari kuriho kwese duhaguruke dusengira isengesho tuvuge ngo mana turagushimiye ko wumvise amasengesho yacu no kuba icyorezo kitaragufashe ndemera ko wirinze ndemera ko wakarabye intoki ndemera ko wambaye agapfukamunwa ariko hari abantu wagiye uhoberana nabutazi iyo bavuye
ariko imbaraga z'Imana zikagenda zikurinda, Imana ikakurindira uwo mutekano, ubwo buzima ikabuhagararaho, igakora ikintu gikomeye, ukavuga ati iki ni Imana igikoze. Reka sabe umushumba wacu adusengere iryo sengesho, ashimira Imana ko yumvise amasengesho yacu. Mana turagushimiye, wagize neza, wabanye natwe. Turagushimiye imbabazi zawe nyinshi. Haleluya. Turagushimiye urukundo rwawe rwinshi turenze uko umuntu yaruvuga. Nanone kandi turagushimira uburinzi bwawe. Turagushimira kuko wagiye udutunga, kandi buri wese wagiye ubana nawe. Kandi turagushimiye cyane kuko wagiye umenya ibikwiriye buri wese. Haleluya. Turagushimiye kuko wumvise gusenga kwa buri wese. Ikindi dukuye mu ijambo ryawe, turagushimiye kuko wumva gusenga kwa buri wese, no kugeza hasi cyane ku badafite shinge na rugero ukabitaho. Mana turagushimiye cyane. Turagushimiye kuko buri wese uwo ari we abihawe nawe, uko tugenda tubihawe nawe, tubyutse tubihawe nawe, tujya gukora tubihawe nawe, turi aha ngaha tubihawe nawe, ibyo dukora byose tubihawe nawe. Ikindi tugushimiye, tugushimiye yuko uduhaye amatwi yo kumva ijambo ryawe. Mbega amahirwe akomeye cyane. Ikindi tugushimiye, tugushimiye yuko uduhaye kuba mu nzu yawe. Aya ni amahirwe nayo akomeye cyane. Turagushimira ibyiringiro bizima nabyo washyize mu mitima yawe, bitugeza kure cyane, tukareba no hirya y'ahangaha. Ni ubutunzi bukomeye cyane. Izina ryawe rishimwe kandi rihabwe icyubahiro. Turagushimiye Mana. Tugukomeye amashyi, tugukuriye ubwatsi. Twatekerezaga ku mirimo yawe iratangaje, irenze uko umuntu yayivuga. Izina ryawe rishimwe Mana, kandi uhabwe icyubahiro. Tugiye kugutura dukuye mu byo wakoze nabyo byakiri. Buri wese waramurinze, buri wese wabanye nawe, waremeye abantu akazi, abatarakabonye bakagahagarikwaho, nabo waberetse ikiganza cyawe. Mana warabagaburiye. Mbese nituro ki? Mbese twabasha kugutura tukweretse imitima yacu kugira ngo isobanukirwe neza, itekereze neza uburyo igiye kwifata imbere y'umwami ushobora byose, umwami waba, maze tugutura amaturo nawe uyanezererwe. Tubisabye gutyo dushima mu izina rya Yesu. Amen.